tugiye nanone kwiga ibya Yesu. Ibyo ni ikibazo gikomeye cyane, ariko tubanze tumwisunge aduha ubwenge bwo kumusobanura. Nyagasani ugira neza n'ubuntu, twongeye kugushima ko waturinze ukaduha imigisha yawe, ukaba tugejeje hano tugihumeka. Nubwo turi intumbi, turi intumbi nzima, uduhe no kumenya gukira ubutumbi nyagasani butaba bwavuye mu mwuka. Nibyo tugiye kwiga uyu mwanya, turabigushimiye mu izina rya Yesu. Amen. Tumaze iminsi twiga ibintu twajyaga tubivuga tubivanze n'ibindi bijyanye nabyo, ariko uyu munsi reka tugihe umwanya cyonyine. Icyo kintu ni ikibazo gikomeye cyane, gikomereye abayobozi b'amadini yose, gikomereye abatuye isi bose, kandi kigera ku muntu wese uri ku isi, yaba perezida, yaba umwami, yaba mayibobo. Umuntu wese afite icyo kibazo. Icyo kibazo rero ni ikintu cyitwa mu Cyongereza sinful nature, kamere mbi. Kamere mbi itera umuntu wese uri mu isi gukora icyaha. Kamere itera umuntu wese uri mu isi kuba imbata yo gukora ibyaha, akaba intumbi mu byo gukora ibyiza. Kuki umuntu wese uri mwiza uri mu isi akora ibibi kandi agakora n'ibyiza? Ibyo byiza ni ibihe? Ni ibyiza by'abantu, si ibyiza by'Imana. Ibyo bibi ni ibihe? Ni ibibi abantu bakora bikomoka kuri Satani. Iryo jambo kamere mbi, sinful nature, ni cyo kibazo Imana yagize. Imana ntabwo yajyaga kuba mwana, yajyaga kuba umukiza w'abantu atabanje kubyarwa n'umuntu ngo nawavukane iryo shyano. Mwumve ko gikomeye, na Yesu yarakivukanye, na Yesu yaragisamanywe. Kandi Yesu yutuvuga ni Imana mwana, ni Imana. Imana isamanwa kamere mbi. Imana sigira kamere mbi. Igize kamere mbi se ntiyabibaye Satani? Kuki ibyo mutabyibaza? Icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Ubumuntu bwa Yesu. Yabaye umuntu ate, kandi agakomeza kuba Imana? Imana yaremye Lusiferi ari intungane, imuhumekeramo ububasha bwo kumenya, gutekereza, guhitamo mu mudendezo. Ibyamuteye kutemera ko Imana yamuremye, yakoresheje ibitekerezo bye, ariko ibiko bitekereza komora ku Mana. Yamuhumekeye mu bubasha bwo kumenya, ububasha bwo gutekereza, ububasha bwo guhitamo mu mudendezo utavogerwa. Ikibazo rero cyiza ni uwo mudendezo. Yaremanywe umudendezo wo gukora icyo yishakiye. Imana ntibimubuze kuko yamuhaye umudendezo, iragaba n'inyaga. Abantu barabaza ngo se ko Lusiferi yaremwe n'Imana, Satani yaremwe nande? Nta Satani ubaho, ni Lusiferi wahindutse mubi. Yitwa iryo zina Satani ni ukuvuga inkozi y'ibibi. Nanjye mba ndi Satani iyo nkora ibibi.
satane ariko nkagire ubinkoresha ubinkoresha nindese kwa kwa kundi mana yahumekeye muwo yaremye twebwe ntitwaremwe turavuka ibihumekera muri Lusuferi no muri Adamu ububasha bwo kumenya gutekereza guhitamo mu mudendezo utavogerwa Adamu yaremanywe ibyo bintu abikoresha nabi abantu barabaza bati abantu barabimbarije kuri radio bati Lusuferi yaremwe ari intungane Adamu akaremwe ari intungane gukora ibibi babikomoye hehe kugira ngo amusubize niko nawe nagusubiza utarambaza iyo ujya gukora icyaha ubikomora hehe ni mu bitekerezo byawe iyo ujya gusambana iyo ujya kwiba iyo ujya kwica bikurimo ni wowe ubitekereza umwana bimurimo ariko ntatekereza ngo amenye akiba umureba kuko ntaramenya ubwenge ni igicucu ariko umuntu ukuze akamenya guhisha bimurimo nta muntu bikoshya si ibyo ureba bikurimo urabivukana kera abantu iyo baryaga amateke bayacuranwa kuko yaryohaga bararyaga umwana yabona abandi barya bamira vuba uwo byamunaniye akayafata akayajugunya mu mugongo ngo yabagomwe kandi akiri umwana ababyeyi barabizi bonse umwana kakarakara iribebe kakariruma ninde ukabwira kurakara ninde ukabwira kuruma ibere mu bwonko bwe arabivukana aho rero niwe mukwiriye kwandika ibibazo mukaza kubibaza ngo yabikomoye ni muri we ariko bikomoka mu buryo yaremwe iyo kamera mbi ni Adamu watekereje akoresha nabi kwa kumenya aho kumenya ibyiza amenya ibibi aho gutekereza ibyiza atekereza ibibi aho guhitamo ibyiza ahitamo ibibi ahitamo kurya amatunda Imana kandi yarayamubujije ahitamo nabi agira umudendezo mu bibi icyo ni ikibazo gikomeye cyane ngo ko yari intungane yaje kugoma ate byakomotse muri we ikibihamya muri Ezekiyeli 28 14:15 hati Lusuferi waremuri intungane guhera umunsi waremewemo kugeza ubwo ikibi cyakubonetsemo ntabwo kugeza igihe watewe oya kugeza ubwo ikibi cyakubonetsemo kibonetse muri bya bintu bine yahawe Lusuferi niko yaguye yitwa Satani uw'Imana n'uw'Imana yaremye ikamuha ibyo bintu bine igihe akiriwe intungane n'uw'Imana igihe yanze gukomeza kuba intungane abimwiviriyemo ubwe yihitamo Lusuferi ati nanjye ndi Imana giki cyaha cya Lusuferi cya mbere na mbere muri Ezekiyeli 28:1 nanjye ndi Imana ntiyari yitunda we nk'uko Adamu yari yitunda
oya ati nanje ndi imana ubwo ngubwo rero yaragize kamera mbi yaragize gutekereza kubi kumuvutsemo kumuvutsemo ibyo byaje kumubyarira kwitwa Satani. Satani ntiyigeze abaho ntiyaremwe. Nta Satani waho. Lusuferi yaremanywe kamere nziza. Ariko yahawe ibintu bine. Ibi bintu bine yahawe yagombaga kubikoresha uko yishakiye. Yagumana kumenya kw'Imana. Yagumana gutekereza kw'Imana yamuhumekemo. Yagumana guhitamo Imana. Yagumana umudendezi Imana yamuhaye agakomeza kamere nziza yaremanywe. Yaremanywe kamere nziza. Ariko ikibabaje uburyo yaremwe bumuha umudendezi wo kwihitiramo ako icyo cyamujema akihitiramo ibye ati ndi Imana nanjye akanga kunyurwa n'uburyo Imana yamuremye akanga kwemera ko hariho Imana yamuremye. Arirema ati nanjye ndi Imana we yaremwe n'Imana yiremye Imana ate ko nta muntu urema ariko yarabigize nanjye uyu munsi ndabikora mbikomora kuko Adamu nawe yaremwe atyo yahawe ibyo bintu bine. Igihe Lusiferi yamuteraga akamubwiye yaramubwiye we umugore yaramuhakaniye ati reka da ntabwo twaryaye amatunda Imana yaratubujije yatubwiye ko nituyarya tuzapfa. Lusiferi ati ntimuzapfa ahubwo muzaba nk'Imana. Adamu niwe wihitiyemo Eva niwe wihitiyemo kuyarya. Adamu ntiyamukubise Adamu ntiyakoresheje ububasha bwe ngo yarye atabishaka. Ubushake bwa Adamu ubushake bwa Eva nibwo bwa muri yanze ubushake bw'Imana ubushake bwe bwa bundi yahawe n'Imana ahitamo kumvira undi utari umuremyi we arya ayo matunda. Ariko ntawamukubise ntawamuhase nk'uko nawe iyo ujya gukora icyaha ntawe ugukubita ntawe uguhata uhatwa n'ikikurimo. Nibyo dusoma mu gitabo cy'Abaroma igice cya karindwi hati nshaka gukora icyiza ariko mu ngingo zanjye hakaza ikindi kimbwira ngo oya wibikora mu ngingo zanjye muri jye uko kugambirira gukora ibyiza ni karemano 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 yaragiye haza kavukire haza kavukire karemano yaragiye karemano nikubwira gukora ibyiza kavukire nikubwira gukora ibibi. Ubwa mbere hariho karemano ikomoka ku Mana niyo sinesha kamere nziza ikubwira gukora ibyiza hakaza kavukire nkomora kuri Adamu indimo kandi umuntu wese arayifite ikigaragaza ko twese turi bene Adamu nta n'umwe udakora icyaha. Umuzungu ni mwene Adamu umuhindi ni mwene Adamu umunyarwanda ni mwene Adamu umuhutu ni mwene Adamu umututsi ni mwene Adamu umutwa ni mwene Adamu kuko bose bakora kimwe. Aba mu ishyaka runaka barashaka kwica abo muri indi shyaka bombi bafite kamere mbi bakomora kuri Adamu bavukana
yababuze Adamu yarafite karemano Lucifer amuteramo igihimbano ahimba ikinyoma ati nurya amatunda urabimana nurya amatunda urabimana Imana yaramubwiye ngo nuyarya uzapfa iyo ni karemano haza rero igihimbano umubwiriza karindwi makumyabiri n'icyenda hati Imana yaremye umuntu utunganye birangiye umuntu yihimbira ibihimbano byinshi icyaha ni ibihimbano noneho bya bintu bine igihe Lusuferi yara ahakanye ubumana byaracuramye ntibyapfuye muri Adamu byaracuramye ntibyapfuye abyaye arabibyara kuko ntibyapfuye twe tuvukana bya bindi bine bicuramye Adamu aremwa byari byemye bihagaze muri we tukaba tugomba rero kumenya insinzi idutsindira ibyo bintu byacuramye ikongera ikabicurura ngakwa gakiza niko dushaka kwiga arakandi kabazo nibazaga niba Adamu kira kintu cya sinful nature muri Adamu cyari kirimo cyangwa cyaje nyuma yuko amaze kwemerera Lusuferi gushuka yari arimo icyo Imana yamubwiye cyonyine kamere nziza iyo ayigumana atyo nta cyaha ntitwajyaga kugira ibyago byo yajyaga kubyara abafite karemano cyaje ariko yagikomoye hewe we yakibwiwe na Lusuferi aracyakira ariko adahaswe ariko Lusuferi we nta wakimubwiye yaribwiye aho dutandukanye Lusuferi na Adamu yarabwiwe aremera aka nibyo yabwiwe n'Imana yemera ibyo wa kabiri biracuramo ibyo yabwiwe n'Imana Lusuferi we ibyo yabwiwe n'Imana yaratekereje abikoresha nabi biracuramo aba uwikomoraho ibyo ashaka gukora byose agakora ibyo yishakiye bibi ngiyo kamere mbi ngo abitewe n'iki n'uburyo yaremwe igihimbano gikura karemano ni kamere nziza bya bintu bine biri muri we byemye yemeranwa n'Imana icy'Imana yamubwira ko cyose akagikora kandi ariko yaremwe ibihimbano yihimbiye ubwe ntawe ubimubwiye ngo kugeza ubwo byakubonetsemo biboneka muri we ntibyabonetse hanze ye nta wundi wamusanze nk'uko we yasanze Adamu ubushize twabonye intambwe icumi umuntu yanyuramo kugira ngo abashe kuba ari kumwe n'Imana ubu twagiye mu ntango ya kamere mbi ibyo ngibyo ni uburyo umuntu akira iyo kamere mbi bya bindi byari bicuramye bigacururuka nenda kubaza ni gute tubona abantu baba baramaze no gukira rwose bigaragara ko bari mu nzira nziza kumva ngo runaka disi yaravuye yarongeye mu mupagani iyo kamere kandi yari umukirisitu ushimwa n'abantu bose ntipfa kuko nawe ntiyapfuye ahubwo ni ubwonko bwahindutse ukundi bitewe n'ubugiyemo aho ngaho niho rero navugaga ko hakomeye cyane umuntu akaba yari umukirisitu mwiza cyane mwiza intungane intangarugero yarafashije abantu benshi
yo agahinduka igikoko ni nkuko nawe wari igikoko ahinduka wa kamere nziza agakora nk'Imana iyo yemeye gusohora iryo shyano ryari mu bwonko bwe rigasimburwa n'ubumana akora nka Yesu nkuko yemeye gusohora karemano akayisimbuza kavukire yari intungane mu mudendezo we abigikoko yari igikoko mu mudendezo we abintungane ikibazo rero biza biti icya mbere warufite karemano uyisohora ute ni umudendezo wawe waremanywe kumenya gutekereza guhitamo mu mudendezo utavogerwa niwe wihitiyemo kumvira Satani Lusuferi cyangwa kumvira Imana ukagira karemano ikabiragiye karemano ni Adamu Adamu rero nawe ya agumana karemano uko Imana yamubwiye uko yamuhaye gutekereza no kumenya no guhitamo mu mudendezo iyo bigumana yabaga gumanye karemano akabyara bafite karemano abite bimujemo bitese abitewe na wa mudendezo yaremanywe yihitiyemo Adamu yihitiyemo, Eva yihitiyemo, Lusiferi yihitamo ubwe ati nanjye ndi Imana. Bo ntibabaye Imana ngo muraba nk'Imana. Ariko Lusiferi yaravuze ngo abaye Imana. Mwumve ati mbaye Imana. Nanjye nicaye ku ntebe y'Imana. Mbaye Imana nicaye ku ntebe y'Imana. Uvuze neza cyane. None se wahita muti Imana yabarande mitabaye umudendezo. Iki kibazo. Icyo kibazo bakimbajije kenshi cyane. Wahitamo kurema ugahabwa kumenya ugahabwa gutekereza ugahabwa guhitamo ariko ntugire umudendezo ngaho rero ubwo rero ugomba guhitamo Imana rero yaturemye neza iratwuzuza icyo ni ikibazo cyiza cyane nkurikije uko mbibona ndabona gukora icyaha navuga ko muri kamere ya muntu harimo gukunda gukora icyaha nibyo cyangwa se oya umuntu afite ikibi mutera kavukire ntabwo rero Lusiferi nta cyari kimurimo yari mwikiza gusa ye twebwe bana Adamu tuvukani kidukoresha ishyano turi intumbi kugukora ibyiza tutandukanye na Lusiferi ndeka da turi cyaha si ugukunda icyaha turi cyo nta cyaha cy'inkomoko kibaho nduko navutse nta nkomoko kamere yo gukora icyaha niyo mfite niyo navukanye nta buryo wayihunga shwe yarakubase oya ntikuganza uriyo umuntu aganzwa n'ikivuye hanze ye ariko niyikugenga niyo mugenga wawe uri uwo gukora ibibi gusa noneho rero abigisha bakavuga ngo gira utya n'utya urakora ibyiza no uri uwo kandi nta wabigukiza
ukaba ukwiriye kumenya uko Yesu abigukiza nico gikwiriye kwigwa uru umuntu ugasanga ariho ariyo hakuye ariyiriza urakaza uriyiriza ubusa ntibishoboka uravuga amashengesho y'urudaca reka da uruwo nta wavuga ngo ndakurasubira reka da wabipfana uko yaremwe iyo abigumana nta waza ngo amukoreshe icyaha wamwica agapfa ari uwo nguwo ari intungane si ibyo yigira si ibyo asaba si ibiva hanze ye n'uwo nguwo n'uwo gukora ibyiza gusa nguko Imana yaremye umuntu yishyira muri kasho pasita hari igihe kigera umuntu akaba yumva ameze nk'uri mu bubyutse bwo kugandukira Imana icyo gihe mu bwonko biba byagenze gute akumva ari mu bubyutse ariko mu gihe runaka akaba yamuvuyemo akongera agahinduka urafite amajwi abirakuvugiramo iri kubwira kujya gukora ibyiza ni kubwira kujya gukora ibibi muri wawe nta buryo rero wahitamo gukora ibyiza utari wagira ubigutera kuko ikigutera gukora ibyo nicyo kikurimo cyonyine wowe ntabwo washaka gukora icyiza ngo ugikore ntibishoboka ntibishoboka nta cyiza wakora uruwo gukora ibibi gusa kereka usanzwe muri za ntambwe cumi ukagera ku ya karindwi ukagira icyo wakira mu bwonko kuko iyo icyo wavukanye kiri mu bwonko bwawe ugikomora kuri so satani ngo muri aba so satani ntibavukanwa turi satani ntiturabe uwe n'uwakoze ikibi yari mwiza naho ubundi uruwe ntagutera ngo akugerageze we kada ntagutera urakora ibye igihe cyose urakora ibye ijoro n'amanywa urakora ibye atiriwe akugenderera ngo akwibutse uruwo gukora ibyo muri njye hajemo gutekereza niba Imana itaratereranye Adamu ko Imana ibizi byose n'ibizaba ko yari iziko Adamu azashukana Lusiferi kuko itamuburiye yaramuburiye ariko ntiyaje kumurwanirira yaramuburiye ariko kwari ukumwibutsa icyo uburyo yamuremye ukomeza nta gishya yamuhaye imuburira nukomeza uko nakuremye ukomeza utyo nta gishya yamuzaniye kuko iyo uzana igishya yabaga ije kumurwanirira imuhaye icyo atari afite imuhaye intwaro atari afite yari afite intwaro yo gukora ibyiza iri muri imurimo nta wayimukuramo nta kindi yari uwo nguwo yari uwo gukora ibyiza gusa ubwo kumubuza kurya kwitunda si ikigeragezo imana yari imuhaye ngo izarebe ko abishobora si ikigeragezo ahubwo ni igihamya uwo ari we igihamya uwo ari we iyo agumana uburyo yaremwe ntiyajyaga kuyarya akaba ahamije yuko ari uw'imana kuyarya akurikije uwo mubwiye nanone yiyise imana nka Lusiferi yiyise imana kuko arayivuguruje waravuze ngo zapfa kandi simfuye kandi koko ntiyapfuye
Pastor ari kibazo byangira cy'amatsiko. Kuganira kenshi umva Bibiliya murayumva neza ngo ayisobanukirwa. Umva mu bantu hanze bavuga kuri rya tunda ryari. Yego. Ubyo kuri ryari tunda butunda. Ni bazimiza kwa ngo tutakwa. Oya. Si ibintu by'umugani, si ibintu by'amarenga nitunda butunda. Ariko Adamu ntiyazize tunda, Eva ntiyazize tunda. Yazize icyo yabaye cyo mbere yo kurirya. Itunda ryagize urirya. Ntiryiriye. Icyo yabaye cyo ati nanjye ndi Imana. Hari ikindi kibasha kungira Imana. Kandi Imana yaramubwiye ati nijye muremyi wawe nawe gusa, nta wundi.